Yes, mukasi akanuka tulekende chatu esi akaongezi kurwe nagamba isola bayo boy VJ Junior the incredible Eva Chalima never ikwadi wabro rayo nga twaise na abakabi bakaguje mu nsonge eno mu kintu kinamanyikidwa nga damage films and photography iranga sweetest boy ali ku camera home of magic wanwe wali byakabi bakutosya ke byakabi mu bakabi njaga wekanye pray for you, yeah. It's not just your eyes, but your eye contact it too, baby. My faith is you. I could even drown in love and ride away with you. That's why I long for you. I don't need to crave for somebody else. Only you I'm yearning for widely. So don't mistake my words for lust or playing you. God our loving Father, we thank you for the gift of love that you gave us. You gave us life when you created us in your own image. And you gave us a good world to live in. We thank you for this gift of these two people who intend to make one home, Travis and Asimwe. We thank you, Lord. You have led them to one another. We ask you to guide them in making a new family. Lord, you have brought us here together. You brought these families together. Bless them. They have become one. People from Canada, Ontario, people from Rurangara in Chisoro, Uganda, are now getting to get to making the two families become one through the union of the children who have loved each other and have decided to build a new home together. Lord, bless them. Be with them. Guide their ways. Guide their work. Guide their love. Protect them when they are threatened. Be their defense, be their rock. And when they go to work, give them the strength to do their work correctly. And when they meet, give them the energy to smile well and feel good. Even when they are challenged with misunderstandings, give them the chance to solve the misunderstandings by themselves and resolve them through forgiveness and mercy. Asimwe, my chibubu. Chibubu? Will you marry me? Yes. Asimwe, our sister, we want to welcome you to our family. We want to say you have changed Travis for the better. You are a light to his life now, and we are more than happy to have you in our life. Thank you so much for choosing to spend the rest of your life with our dear brother, and this is to show you our appreciation. Thank you very much. Morning to night, my desire, my reason to live, darling. Malaika, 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 Njafitaka, Malaika, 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 Malaika.
kwiyungaho kuko intelligence iri kutubwira yuko hari abandi bantu basabye kubana natwe ndasaba ababishinzwe kugira ngo abari ku irembo babinjize binjire rwose baze tubakire kugira ngo inama yacu ikomeze ko ntabwo dushaka kugira ngo dukore inama yacu kandi hari abantu barimo kutwumviriza hariya hakurya ibyo gusanga uri mu ruguru kurya hari abantu bahagaze hariya ku irembo ku marembo hirya no hino aho naho bashobora gutekereza kuri igisambo wenda wamwimye kandi atigeze aza none bashitsi baze dukomeze na programu zacu
kandi nibatari abashitsi nabwo bakwisubirirayo ko twebwe nk'abantu bamenyereye ibintu byo gutwara imodoka ku muhanda iyo ugeze ahantu hari zebra crossing ntabwo umanza wategereza ukabona umuntu arahahagaze ugomba guhagarara ukamanza wamenya impamvu za uriya muntu Marite oui niyo mategeko ya driving nibyo bayitwaye imodoka ugasanga hari umuntu uhagaze somewhere around the zebra crossing you stop and wait for that person to cross because you don't know why that person is there kandi uwo muntu nawe abaye atari gukrosinga agahagarara aho ngaho arababaye ikibazo because aratumuhagarara utinde kandi ntacu yenda kwambuka ariko ashobora kuba ikibazo kubera ko afite ikibazo ibyo ni ukuri rwose niyo mpamvu twagize ngo bari abantu bashitsi baze kugira ngo bataduhagarika kandi turi kwihuta bakoze kubyemera ndabona barimo kuza kandi mwiriwe neza bo nsanzanga twara rifonsi n'undi muryango mugari kumbuye inseko yawe ako ntabwo gahagije ongeraho wakoze cyane twari poro zabanora wakoze cyane nawe abasaza mwakoze kuza ndabona abasaza komuje neza baje neza basa neza ariko uyu muryango nawe urateganyije abasaza bambara ubupfukamunwa n'ibitsinagore bikambara ubupfukamunwa abandi bose wapi ako wakarebye n'abafite imvi mu bwanwa n'abatabugira yes niba agomba kwambara ubupfukamunwa muri uwo muryango DJ Krcha Umwana yahiye mu mutwe nyine ati mfite ubwoba eh Ubaye uraho kabona abantu nkaba bakwiyunzeho muri ako kanya bije bitera ubwoba ibintu nibyo gusabirwa naho abasirikare bo ntabwo babishobora n'imbunda zabo nibyo amasengesho no kubwiye umpamvu Padre dutabarize niba utadutabara ko ndabona ibintu bigeze iwandabaga bavandimwe nkunda ndabona igihe twaze dutegereje kigeze dufatanye dutangirira hamwe imikoro n'isengesho dusaba Nyagasani ngo abane natwe muri ibi birori by'uyu munsi kandi ko mbonyeho n'abandi bafite n'irangi ridasa nk'ibyacu ngira ngo muranyemerera amasengesho tuyavuge mu ndimi zagira ko kuri ebyiri kugira ngo n'abatari kumva urwacu nabo bumve ibyo turi kuvuga tugiye gutangira ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Nyagasani Yesu nabane namwe Nyagasani Imana nyir'ubuntu budashira tugushimira uyu munsi utugejejeho cyane cyane ubwo dushingira umwana wacu asimwe Nyagasani tuyobore muri iyi mikoro tugiye gukora maze bibe byiza buri muntu wese waza ngaha ahabona ibyishimo ahabona umunezero kandi n'aba bakwe baje kudusaba umugeni
bakomeze bashime uru rugo bashime n'abaturanyi n'abavandimwe ndetse ahubwo bazaturiburire nabi wabo nibashaka bazaze gushikira abandi bitewe n'ibyiza tugiye kubona uyu munsi n'ibindi bizakurikiraho bana natwe iburyo n'ibumoso imbere n'inyuma maze ibyo dukora byose bibyo kuguhesa ikuzo n'icyubahiro dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungure duhe none utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntudutererane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amen nyagasane duha umugisha maze dushobore gukora ibirori neza ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen muryoherwe n'ubukwe bwose wakoze cyane padiri ndakeka ko twese tudafite ibiganza biteganye tumuhereza amashyi menshi cyane kandi utahereza umupadiri amashyi sinzi uwazayaha urakoze mutwari matini data mwiza twaraho mu biganiro ko tubona abashitsi kubera ko tuzi urugwiro rwo muri uru rugo nta kuntu twari kubasubiza inyuma ariko twanze no kugira icyo tubamarira tutaramenya nibubazi cyangwa tutabikwiye kuri wowe twa turi kugusaba kugira nibubazi batubwire nibutabazi bakwibwire MC wakoze cyane abashitsi batwiyunzeho twababonye kandi muzi yuko mu rugo rwa Muzehe Munyarugerero Joseph abura amafunguro ntabwo rero twatubonye abashitsi ngo tubure kubafungurira kansabe mutware denesimbuye cyangwa reka dume matini ndahari muzaza reba ba bashiki bawe bari uko bagenza aba bashitsi bakoze reka mbikore murakoze ibyo data tubwiye bikorerwaho urede urabona batangiye b'abakobwa babareberere murye munywe mushire inyota otherwise you are very welcome but as he has said remember we have a meeting and it is coming late and there is a curfew time so you will need to be very fast before you are told to go back and then we continue with the meeting DJ thank you muzeyi cyose twagikoze bonye bamwe muri bo bari gukompitinga n'inka ariko ngira ngo ni kuba bo bitwaza ariya nta munyu urimo humura none data tubakorera iki turabagaburiye bimwe batangiye kubipakinga mbaye nka data barabinywera mu nzira menya bari kwihuta urugendo rwabo ruracyari rurerure niba barangije gufungura ubundi bashobora gukomeza urugendo rwabo natwe tugakomeza gahunda zacu uyu musaza akamwegere mubaze nibasezera cyangwa
ni hari ikindi yifuza Murakoze mzee Rifonsi n'umuryango mugari wawe dusanze munezerewe kantwari umugisha wo kugushimira gushimagiza ukuntu mwatwakiriye mukaba mwatuzimaniye bitangaje kansaba abo twazanye mumfashe tubakomera amashyi menshi musaza Alfonsi nasaba kugira ngo unyemerere maze kugushimira unyemerere mfata ijambo urakarama ariko bakwita nde ko tutakuze musaza Alfonsi ndongera kugushimira icyo kibazo cyiza umbajije I want to request those who joined me today to thank these very important people with a thunderous hand clap ndongera ngushimire kandi ngushimagiza wakagira imana we amazina yanjye ni Ndyana Richard uri kuva muri Canada mu gihugu cyitwa Ontario nyakugira imana ninje uyoboye uyu muryango kuva iyo hose kandi nicishije bugufi imbere yawe wakagira imana we join me and we again nyakugira imana nagusabye kugira ngo unyemerere mfate ijambo na n'ubu ndacicishije bugufi imbere yawe mutwari Richard bakoze kandi tabari ku rugendo kuva muri Canada kugera muri Uganda n'urugendo rurerure ndabona ukindaniwe cyane njye numvaga wakamanze kuruhuka ukazasaba ijambo hanyuma y'ubunana hari nyakugira imana wakagira imana we rwose ntabwo narushye kuko twaje mu ndege kandi twaje twicaye uretse kuva hariya ku gisayu cy'indege hariya kuri Nyakabande niho twananuye intege kandi twumva tunezerewe kuko iki gihugu ni cyiza cyane none ntabwo narushye nasaba kugira ngo wakagira imana we nkuko bakuvuze mu bitabo byo nakunze gusoma byahangaha ngo uri imfura uri umubyeyi uri umunyagihugu mwiza ngirira imbabazi nshobore gufata ijambo muri urugo rwawe wakagira imana we Richard wakoze ubundi uyu mwaka uri kuja kurangira tuba turi gutegura ukuntu tuzizihiza
ivuka ry'umukiza wacu Yesu Kristo urakarama ariko nibyo mudusanzemo niyo gahunda twahozemo ariko hari umusaza hangaha mukuru w'umuryango reka tumubaza hari niba yakwemera yuko gahunda yawe twayishyiramo yacu urakoze umusaza na Richard njyana kuri Canada urakarama ngira ngo umuntu avuye iyo hose yapangishije n'indege wakagira imana we ngira ngo twamugirira imbabazi tukamushyira mu programu zacu ayo mashi bare Richard rero karama wakagira imana we kuri wanje numba kudohoreye kandi nawe mukuru muryango ngo ja mbere utubwire iki kugenza urakarama nyakugira imana muzeyi Rifonsi mazina yanjye na naye akubwiye nitwa Ndiana Richard kandi ndi mwene Boland iwacu ni muri Ontario muri Canada muri America kandi ninje waje nyoboye uyu muryango reba kandi iri ni ituro riri imbere yawe arifite icyo bimenyesha ariko nyemerera nkwegera aho ngaho kwereka ibyo nazanye uko bimeze ubuzima bwiza wakoze ngo ni uburyohe gusa uburyohe nibwiye ko umusaza ashize inyota ariko arakaminuye utiyongeye si mutware Richard karame wakagira imana we utiyongeye nyakugira imana naje nje kandi ndacyari aha ngaha nyemera nicare hariya hirya urakarama ubundi wakweruye ngo nitamane ko ringana si nyakugira imana nakubwiye ko turi kuva muri Amerika kandi umuhungu wa mukuru wanjye Boland witwa Travis Boland yagize umugisha wo gusoma n'umwana w'uru rugo mukobwa wawe asimwe Annette noneho barakundana Imana bumve ibyikirije noneho ku muryango abitubwiye turabyakira turabishima kuko twahoze dukunze iki gihugu atubwira ko iwawe Rurangara ari mu Gombora rya Busanza
mu district ya Kisoro biratunezeza cyane kuko hari umutware wasomeye America witwa Kabatsi turamuzi noneho biratunezeza naje kureba nsanga nawe ugiye gusa nawe byatunezeje cyane uwo mwana ni watuzanye muri uru rugo twaje muri uru rugo muri make kugira ngo tubyarwe muri uru rugo maze umuhungu wacu atangire gutekereza neza no kwicara neza kandi no kuganira neza kuva yamumenya bamenyanye tarindi jambo avuga asim wamubaza ati asim wakongera kumubaza ati asim none na nubu mubaje nazanya nawe tarindi jambo ari kuvuga n'iryo ngiryo nyakugira imana icyo nico cyatuzinduye wakagira imana we mutware Richard karame undi jambo urukundo ni jambo ryiza urakaramu kandi ni jambo dukomora kumukiza wacu Yesu Kristo uvuze neza uri hafi kutuvukira urakaramu ariko kuko natangiye kukubwira muri iyi minsi yegereje ibirori bya Noheli tuba twitegura ukuntu tuzakira umukiza wacu natwe iwacu niko twa turi kubitegura ngomba rero iyi gahunda yawe wigije inyuma tukazabikora mu ndi mwaka byadufasha kugira ngo tutegure neza tudashizemo izindi gahunda nongeye kugushimira ukuntu watwakiriye wakagira imana we ariko wavuga wicaye urananiwe urugendo mwakoze ni rurerure urakarama mwatwakiriye neza cyane kandi nyakugira imana ngushimiye na gahunda mbasanganye wakoze muri kwitegurira ibyo kuvuka k'umwana w'imana Yesu Kristo kandi natwe iwacu ibyo twarabitangiye icyo tuzi neza nuko abakristo bagira imbabazi kandi nawe ukaba uri umukristo mukuru naje kuzabimenya none ubwo bihagaze gutyo nasaba kugira ngo ugirire imbabazi uyu muhungu wacu Travis Borand wahuye n'icyo kibazo kandi igisubizo kiri hano muri uru rugo gusanga umwana ari kuvuga izina akavuga izina ry'umukobwa wawe bamubaza ikibazo itandukanye n'ibindi akavuga izina ry'umukobwa wawe abapadiri batubwiye ko bizashobokera hanga kugira ngo atangire aganire neza n'abapadiri bababwiye cyangwa n'abandi n'abapadiri batubwiye niko byabaye niko byabaye ariko Richard reka nkubaze gake mbaza wakagira imana we twicaye ni rurangara urakaramu mu rugo rw'umusaza Simoni Munyarugerero wakagira imana we tukaba turabagambira tugasazi none mwe murabake natwe nyine nkuko nakubwiye turaba Borand kandi aba Borand babasinga babasinga wakagira imana we wakoze cyane muraba Borand babasinga urakarama ino tugira abasinga babagahi n'abasinga bandi abo nibo ba mbere twumva ariko ubwo nabo nibo nabo muri Amerika wakagira imana we bivuze neza none kuko nakubwiye ijambo urukundo nta urusubiza inyuma
urakarama ariko kandi umukobwa w'umuryango ndabyumva abafite banyirasenge akagira abasaza be akagira abanyina wabo ase wabo nabandi bavandimwe none ntabwo nakwemerera ngo mukobwa turamufite ahangaha reka tumanze tubaze abavandimwe niba koko asimwane ati aba mu rugo rwacu dufite abakobwa benshi urakarama reka manze mbaze ariko musaza musaza Alphonse karame ushobora gutanga simuzi ko dufite basimwe benshi utanze simwe tudafite mu gikari bakagira ngo abasigi turi indyarya ntibyaduhinduka kandi si byo urabona twe turashaje yego natwe tuba mu mahanga ya kure hari igihe abana bo mu rugo tutabamenya neza niyo mpamvu dushaka kugira ngo urabona uriya musaza kumuhigira se agasoma igitama kimwe yatwivuna none kugira ngo uyu muryango tutaza guhemuka ahubwo wamubaza niba wari gushaka muzi noneho yaba muzi bikarara amahoro yaba atamuzi akatugisha inama ariko masenge naza gutanga simwe kandi asimwe afite barumuna n'abakuru be tutaza umuhungu yirirwa rota umuntu urarota ku manywa nawe byanteye akantu sinzi uko ubibona utware Richard karame wakagira imana we wumve uwo ni musaza wasimye yego wakagira imana we ubwo yakubajije ariga nyakugira imana asimwe ndamuzi kandi no kuri WhatsApp ndebye ahangaha ndi kumureba kwavuze ngo uri se wawe umusore asimwe murandikirana mukaja no kuri WhatsApp mu gacatinga yandikirana n'umuhungu wanje ariko amashusho yarayanyeretse ariko aho basomeraga nagiye kubareba nabaramiye umuhungu wanje nawe musangayo arambwira ngo avuye iwawe ubu niho ndi kubimenya neza yuko ari wowe koko kuko na WhatsApp iri kubinyereka hano wakoze yego wakagira imana we ibyo ngo nibigezweho atubaze uyu musaza we Henry niba koko asimwe mwakunze yaba arahangaha mu rugo wacu urakarama bashyize cyane benshi none se mugabo karame kabiri bita abakobwa benshi ariho nyina mutemba nshushu hariho nyina mu rubanirwa hariho asimwe hariho n'ahabyara inka none muri abo ngabo wambwira ngo ni uwe uwo ushaka nyakugira imana wamuvuze uvuga izina rimwe ni asimwe Aneti nje kubwiye abakobwa bose uvuze neza cyane none ni uwo ushimwe Aneti ntawe ndi kumukengamo neza kugira ngo ebende abo nkubwiye nabo ngabo nabura bumvishije babonetse aha ngaha namumenya wakoze urakarama none si nta wamusabye umuryango nabwo nunyemerera nta mwana w'umuryango uvuze neza none rero wenda kandebe ndebe ubusore natuma ndebe wenda nabo bakora iki wenda nubazarebaho ngaho bakwicaraho ngaho wenda urabona mu washimye wakoze wakagira imana we reka duhamagare nyirasenge w'abana urakarama Florence azane basimwa ngaha ubwo uremo mu wawundi
wakundanye n'umuhungu wawe urakarama akoze turishimye cyane DJ tugende Basimwesha muzaho twabategerereje mwakoze kuza umwere take the seat Twara ndyana Karame wakagira imana we Basimwe ngabo baje kandi nta bandi basigayeyo nicishye bugufi ubwo basigaye niburitiza ndi maso niburirebera ibyo ni byawe Hello. Good afternoon. Good afternoon, sir. You belong to which school? Bright Valley Junior School. P what? P4. Good. Hello. Muraho. Yego. Uri miaka ngahe? Miaka 4. Usomera hehe? Nyamagana Ride. Good. Wiriwe? Yego. Muraho neza? Tura. Uri mu P what? P3. Hello. Good afternoon. Good afternoon. How are you? I'm okay. You belong to which secondary school? I'm not in secondary. You study from which school? Rio Corite Primary School. Rio Corite? Yeah. P what? P5. Good. Saza abana bawe bose ni beza. Wakoze gushira. Please clap for them. Nyemerera. Nyemerera ngirikindi cyo nongera kubabaza. Nta kibazo. Once again good afternoon. Good afternoon. Is a simwe in the room? No. He's okay. Hello, where we? Yego. Asimwe ari mu gisenge. Aravuze ngo asimwe ari mu gisenge muzeyi. Umusaza aba bana bawe bose koko bari mu gihe cyo kwitegurira Yesu Kristo kandi bose bavugisha ukuri. None nyemerera nsabe nyirasenge
yongere ashake transport yo mu ndege ya Concorde maze bashobore kutuzanira asimwe maze bibe gutyo. Good afternoon. Good afternoon, sir. How are you? I'm fine, thank you. Thank you so much. You're welcome. Yes, please try to bring me Asimwe. Okay. We've been waiting for her. Thank you so much. God bless you. God bless you too. Yeah, this is the transport. Nanyira sengare menya kugira imana. Turanezerewe cyane. Okay, niba ari uko bibaye basimwe mwigarukire mu nzu. Mwigarukireyo. Ngo muhumure. Namwe muraje sha muraje. Muri mu nzira. DJ. Muzineko dance. Baby girl, want to go. Did I be no gitch? Did I be one cola? Now the colors are the idea of the one mega. Yeah, I dedicate this one. Cut away my mitima. Cut away my domain, your mitima. Pana. On Jagala Chivaloma. Sicola Mueso V. Java. Tocola Mueso V. Java. Funa Messaggi. Tocola Mueso V. Only sniper shop shooter. Honey, you're better than all of them, my baby.
DJ Cha. Thank you, DJ. Yemwe hari cyo ntakoze muzeye. Wakoze mutware ngarama. Richard. Karame kabiri. Aba mbere baje urakarama. Buramwasi imwe. Niba byabaye kubabenga niba ari iki? Ariko nabonye muri rugo muzeye. Nabonye urugutanga tubahasha. Yego akagira imana we. Kanya hari intumwa nakareme igeza hangaha. Nutifata barakuyora. Ari kuvuye muri Canada ibyo mu Uganda ngira ngo ntago bisobanukiwe neza. Ndaguma ndabimenya buhoro buhoro. Yego akagira imana we. Ndakurabuye basimwe ngabo. Urakarama. Tugerageza Yes, good afternoon. Good afternoon. COVID came in when you were in which school? Tropical High School. Oh, good. Yes. Good afternoon. Good afternoon. COVID came in when you were in which secondary school? St. Lawrence. Citizens. Good. Muraho. Ego. Urimo shuri rya kangahe? Ndimo St. Lawrence Academy Schools and Colleges. Good. Hello. Good afternoon. Good afternoon. How are you? Fine. Good to see you. Thank you. COVID wo yatangiye uri he? Je ndasimwe Aneti. Wakoze. Wakoze. Yewe. Go. Asimwe musize he? Musaza nongeye kugushimira abana beza dufite abana bangana n'aba ngaba kandi bose bansobanuriye uyu nguyu yitwa Simwe ariko ngasomeraga mu secondary citizens uyu nawe ngo yo asomeraga mu secondary citizens uyu nawe ngasomeraga mu secondary citizens uyu nawe arambwiye ngasomera mu secondary mu citizens none wo turi gushaka yarangije kaminuza wakagira imana we kandi na nyirasenge ari kubyemera ngo uwo turi gushaka yarangije kaminuza ahubwo nyemerera mbahereze transport baje kutwendera Asimwe Aneti warangije kaminuza maze ibintu bibonere cyane. Once again, thank you so much. You're welcome, sir. Please go and bring for us Asimwe Anet. Sure. Yes, we shall be very grateful. Okay. Ariko mutware Richard. Karame wakagira imana we. Iyo nyirasenge uri kuvugisha menshi. Ni umubyeyi mwiza cyane. Buriya dushobora kugutanza. Nicishe. Mu muco w'iwacu ntabwo bavugisha ababyeyi bakuru. Itegeko ryawe ni icyifuzo cyanjye. Mukecuru Florence Jana abana ndabona mutware Richard yavuze ngo baracari hasi nabo amahoro ngo yabuze gerageza urebe uwa muri bakuru babo ngabo ahari haraza kubonekamo DJ Asimwe. Thank you. Nanje kamfata agatebe nduhura kagongo mutware Ndyana. Karame wakagira imana we. Wavuze cyane ko wicishije bugufi. Tugasaze. Mwabagambira mwe. Bugufi murabizi yari umugambira. Wirurangara. Muziko yapfiriye hara mu mubande tukamusanga tukabirwa bamwishi ariko ngo wamwicishije ni Ndyana yabivuze cyane ko yicishije bugufi data waretse tukihorera ko tumenye uwishe sogokuru ese bugufi mwamwicishije kubera iki nyakugira imana muzari Alphonse bugufi ni ijambo ry'u Canada ry'u Ingereza
rivuga ngo turabakunda cyane ariko ahangaha muri bufumbira nibyo jambo muri fite nicyo ntari namenya neza kwitisha bugufi yego wakagira imana we biramenyesha ngo turabakunda cyane mu rurimi rwacu rw'i Canada guruborane wakagira imana we ariko mutware ndyana urasetsa kabisa oya ndabona gusetsa kandi icanzanye ukize ariko data bavuze ko bavuye muri Canada biranshimisha cyane bantumye cyane abandi ba asimwe basigaye bashobora ko ari muri China kasta muzi agaciro k'indege ibyo biranshimisha cyane naho ubundi sinongera kuva DJ zamuntu muziki twibyinire umusaza Alfonsi ibyo urantegeka byose ndabikora ubwo ni musaza wasimwe rega biranejeje nifuza itike etike nayizanye hamugambira w'igipfuba urekade ubwo mimaye DJ tugende asimwe ubwo ngiye gukoresha WhatsApp kuri indege mu kanya turaje kumusura akamukubo kwansezeye mu nzira nagira ni cyama ngagira iwanjye none we arajona kunze yaje ngaho ni mundi z'umurindi no muri rimwe jiwe mundu z'urwunge nababwiraga ko ntagisibya none we arajona kunze yaje Amahoro atashye umutima wanjye
muteteri yegamye muri tuza cyange nimutureke dutuze tuganire we ajona kunze yaje inseko yikesha umutima wanjye induro y'ibenshi barayiririra cyo nibuyigamerwe mansinze igitego rero ajona kunze yaje data muze na muzeni yana yemwe mwantumye ba asime isi yose ndayitoroye itike bayimpaye nta mugabane w'isi ntagezemo none ngaba baraje mutware Richard biri girango abandi basimwe bageze ahangaha urakaramo kandi nzi yuko ufite amaso areba kure maso ndayafite gira ngo wareba wawundi wasimwe umuhungu yakunze niba ari muri aba ngaba kandi niba atari mu bwo uritahira uzagaruka ikindi gihe nyakugira imana Alfonsi yicunguye ntikibwa akumva Travis umuhungu wa mukuru wanjye twajya gusabira ndi nawe nazanye nawe none nyemerera ahubwo ariwe mpagurutse kuko urabona n'akazuba iyo kari kurengera ibirahuri byanjye birebaga bugufi cyane ariko we afite amaso areba kure nyemerera ariwe mpagurutsa aramutse uwo yakunze kandi ibiciro byo kugabana muri uru rugo nabifashe ngeze kugizayo cya nyakabandi biri kugucura he
biri kunchura ni ku munwa ni ku bitugu ni mu maso no mu mutwe no ku mutima no mu mano no mu mano hose wakagira imana we nakwemere. Shall you rise up and proceed to please I proceed. Maybe they'll give you some transport in terms of music. Transport DJ. DJ Baragusuka. Ihorere. You stop at the border. Don't just cross without first clear in the immigration office. Bas. Bahiruka muchani kabyoroshe. Muraho neza. Ego. Data yadutoje kurinda urugo rwe. Ni nababwiraga ko data yadutoje kurinda urugo rwe. Ego. Murabahe, murashaka iki, muragenzwa n'iki? Ego, nkuko ababyeyi bacu babivuze, turaba muri Canada, muryango wa Barandi, kandi tukaba twaje gusaba umugeni muri urugo. Kandi ababyeyi bakaba babitwemereye. Kandi umugeni twaje gusaba rero ni Asimwe. Rero Asimwe, dufite ba Asimwe benshi. Kandi padiri anga abatiza ba Asimwe buri mwaka. Ntago mbizi rero gusa icyo dusaba ni uko mwaduhereza ibyangombwa bibavugaho. Yego. When you come to Uganda, whether you come from Canada or from France or from Germany, there should always you should always know how Ugandan is work. Yellow envelope. I'm telling you. Mutware Ngarama. Yes. Abantu urabona bavuye kure bagomba kwerekana n'ibyemezo ko bakingiwe COVID. Ayayayaya COVID 19. Yes. And this time there is another one about COVID 20 what? Mwana bari check whether they are muraho mwakoze kuza mwakoze gusangwa ubwo rero natwe turashaka kumenya kibagenzwa mu rugo rwa data ego nk'ukuntu ababyeyi babiganiriyeho mbere tugenzwa no gushaka umugeni kandi umugeni yamenyekanye ni Asimwe Annette nicyo kitugenza muri rugo cyo muzana ibyangombwa nuko mwinjira kuriya wubaha ibyangombwa ko atavuga mujye mubabaza bose barabemereye reka batwereke Asimwe mwashakaga. Now you will show us all of these are Asimwes. So you will show us Asimwe of your interest. This one. Yeah. Garama undebera aho ngaho ari iki? Ni iki kije mbere? DJ Krrcha. Ngarama. Ngubwo mubonye arashaka kumushiraho akamenyetso kugira ngo namara kugenda nabandi bazazi bamenye uko icya Asimwe wuzi selected among. Ngarama batarakomeza bagafotozi babaye benshi. Eh, sibyo? I didn't know that. Abatambaye impare z'imikara n'ishati za bururu musubire mu myicaro byanyu. Okay. Mbashimiye. Okay, I will give you time to take all the photos that you want. Ladies and gentlemen, let's get organized, okay? Yeah. You want to give a public secret to her?
Yes. Go ahead. Asime, my chibubu. Chibubu? Will you marry me? Yes. Aramaze ngo asimwe uzemera ko turugubaka ko turushinga undati ndabyemeye naribarirwa yabona umuzungu gahakara. Okay. Okay, now he's putting a sign of love on Asimwe so that whoever comes tomorrow knows that Asimwe there is already no parking. And I think on the left bum. Go ahead. That's very interesting. Okay. So now, I want you to pose as if you have just met your boyfriend for the first time after Sinner 6. You and him. You and him. Memories back to that time after Sinner 6 when you met for the first time. How did you stand? Face the cameraman. Squagga. Where you take a squagga? Ndi kureba kara ka smile, but please, you man from Canada, yes, don't bring the lips closer. Akana ko muzisho. Ah, stop there. Thank you, DJ. Krcha. Because they told me he's called you. See, my English is poor. Travis. Okay, travelers. For me to remember. Yeah. Thank you very much. You can... can discharge her. Thank you. Go back. Thank you. Thank you for the work. Very well done. Hari umukobwa mushiki wa Travelers. That one. Travis. Travelers will be there for me. She has a gift from Travis. DJ Krcha. Labe njeri jachi kore njeri. Stop there. Give her good transport. I know you went there. Wow. Baby, baby, chosen baby. Sweetie, baby, the rose is a cool, is a cool. Okay, DJ Krcha. Abasore babagambira amaso yanyu ntibatarebaga ntamwabonye ko Kamari bazanye ubwo namwe ejo nibisaba ngo tujye muri Canada rero mutazambe mukira. Yes. I see our sister, we want to welcome you to our family. We want to say you have changed Travis for the better. You are a light to his life now, and we are more than happy to have you in our life. Thank you so much for choosing to spend the rest of your life with our dear brother. And this is to show you our appreciation. Thank you very much. And thank you very much for good English. And before you go, you wave to these boys here. For the next appointment. Murakoze cyane. Ako karahagije. Cureka abashiki be bisubirire hariya. Mushobora kwibesha mu gasoba ka Travelers atasomye. My body, my body, my body.
njagala no kusenga ko my daddy. My daddy, my daddy, my daddy. Okay, DJ Kurcha, sawa zigenda. Cameraman, thank you very much for the work we've done. The sisters of Travis, you can go back. You can travel back. You can travel back. Thank you, gusezerana ntabwo byarangira kuko nimo bikomeza mu barasezera bagaruka namwe mu baherekeze mukore muri ibyo. Thank you very much. Asimwe and the company limited. Now your part is done. I think you can give us some time and then we talk secrets. Oh, baby, mend my broken heart. Nyigira kuri so moyitabo. Nse tukenze ngoberereko. This your love, I follow, follow. Song as a lover, lover. Supermarket tingle, iraku apple. Oh man, in the simple, simple. Living cold, city, tipo, tipo. Song as a lover, lover. Supermarket tingle, iraku apple. Oh man, in the simple, simple. Living cold, city, tipo, tipo. My love is for you, for you. Girango, ibinezero, n'ibineza neza ni byinshi. No kuri. Pero Pero mutwari cadi karame mukobwa amubonye na mubonye wakagira imana we asimwe aneti ariko kukubizi kuko natangiye kubwira mukobwa n'umuryango urakarama kandi umukobwa atangwa n'umuryango uvuze neza none turashaka kubaza abavandimwe baneti niba bemera kuba aneti akazababera umufasha urakarama irango nubwo dutuye inaha ngaha Uganda mukamutuye muri Canada dufite abavandimwe ba muri Canada wakagira imana hari gihe mamwe aradukoreye amakosa muyakoreye abavandimwe bacu batuye ngiye iwanyu Ndibikabi wacu. Birashoboka ariko. Ndibikabi. Arabo tugiye kubaza ubwo nibavuga ko ari ntakosa mwarakoreye umuryango wacu bagambira cyangwa mwarakoreye umwe mu bavandimwe wacu matara babyama bavuta. Iwacu turi abakristo ntiduhemuka. Muri abakristo. Ni ukuri. Reka tubaze Headmaster irango wagiye mu mahanga ya kure kandi arabavandimwe benshi dufite hanze njyana tubwiye uko batigeze bayimukira abo muryango wacu none ndagira ngo kubaze niba ari byo koko kandi niba ari byo baraduhemukiye ubwo njyana arasubirayo azashakira ahandi wakoze mutware umutware njyana ndahemuka uyu no mukobwa kabiri wo ndi kumuhereza urakoze kware njyana karama wakagira imana we bari kuguhwa kabera ari kumanza hari urukwenda kubivanga ndi kuri namaze baye ndende nyagasana arabihagararamo namaze baye ndende nyagasana arabihagararamo eh
Nibuzi kuvuga ruzari njyana watangira. Nabitangiye. Eh. Utware Richard. Karame. Wo yarise wabo. Urakarama. Reka tubaze numwe muri banyirasenge cyangwa abanyina wabo. Ni beza. Niba bakwemera koko ko tubaho umugeni. Ni beza cyane. Nyakugira Imana urabiza umugeni agira hava. Na niyo mpamvu turahangara. Nyirasenge cyangwa nyina buri hano hafi. Utware Richard. Karame. Ushobora kumva amatwi yawe. Ngo mu mujane. Utware Richard. Karame nyakugira Imana. Arya. Muryango wanyu nabonye mabirabura benshi n'abazungu bake. Turi bamwe. Muri bamwe. Wakagira Imana we. Byagenze bite sira? Turi bamwe umusayi ni gumwe. Ni gumwe. Iwanyu musa muri inzungura nkazanga tubona hariya. Oya turavanganye. None mutware Richard. Karame. Muzina ry'umuryango wa Leti Safari Joseph. Wakagira Imana we. N'umuryango mugari wa muzeyi Nyarugerero Simoni. Urakarama. N'umuzina ry'umuryango mugari twicaranya ngaha. Wakagira Imana we. Tubemereye Asimwe Aneti. Turamubahaye. Ariko cyo tutabahaye ni inkwano. Ariko nabwo kera harabageni ubusa babagaho babaga batarakowe ngo bakoreraga bitaga abageni b'abatende. Niba sinzi niba wakwifuza hari gutenda ukazamuka ibusigi ni ukugatenda ugahinga ukaragira n'inka. Ukaragira n'inka nuko. Nyakugira Imana cyo kurara inyuma y'ikirago ntawe nacyemera. Umuryango wacu natwe turi kwije. Nyakugira Imana nyemerera ngushimire. Kandi urabinsaba ubwo uba wanshimiye kare. Ndagatebetebe ndagatega neza ndagatabaruka. Nagiye gusa mu mugeni kwa mutware Alphonse na Simoni batwakiza amaboko atarimo ubusasi. Aravuze gisa n'abatware cya rutera bwoba. Gutera icyo umuntu gutikura rutera bwoba nama nibura rusengo basingiza. Mu ishengero ry'intwari ndavuga amahanga gahora nkitwa intare batinya. Rutikura mukinzi rwa gitinywa. Indege yangurukanye bidatinze sinakutse umutima mu nda ko nari ngiye mu gihugu cy'iyo batanze. Nendereje abagore niyereka abagabo rutaburishemo mu ishengero ry'intwari. Tatanya bantangira nkamumuriza bampungira bakanyita rurengera mpunzi. Ndisamba ntibagwe ndikubita ntihinde. Bitugu bitumve ibinegu. Agasozi ndayigashira irungu. Aho batanze barambaririza. Aho banze barambarirana. Ndi rudahigwa ibinyoma rwa mukiranuzi ndika ibibi cy'umukinzi. Nakandagaye amatafari ahinduka isima batanshikiriza amaso barama inzego. Ndi nyamamara irangwa n'amarere rya semucumisi ngabanyigabye inshonda ku ruvugirizo rwa Gisoro. Abanyakanada n'abanyarurangara muri Gisoro bagambanye simvugana n'ingoma nitwaje imbunda kirazira. Ndisaka ibikira ku rusenge ndamaganga y'inkuba ndi ubwayi bw'urubingo ndakana gashamangaye. Aha amacuma cyanya ndi umuhungu ukundwa n'abagabo. Abo kwa muzeyi Alphonse muragahora n'abageni beza. Imana ibarinda ntigasinzire muragahoraho. No. Anga. Ubwo rakoye pepe.
Urakoye pe urakoye. Musaza Alfonsi nyemera negera aho ngaho. Musaza Alfonsi urutoki ni karwarundi. Iwanyu mwenga nk'iwacu rurangara. Nukuri. Abintoke si wanyu muri Canada? Zirahari nyinshi. Nyinshi. Urakaramo. Zifite ayahe mazina? Mubura nseka. Intundu. Nyamabere. Ibyo byose birahari. Urakoze. Urakaramo. Ndabona izi wanyu zisa n'izacu. Urakaramo. Umusaza Alfonsi ndakumva mutwa Richard kuko nari nakubwiye itegeko ryawe ni icyifuzo cyanjye iryo turo riri imbere yawe narizanye kugira ngo unkoshe mutware Richard nyakugira imana ndago twaba twagwaye umugeni ngo tubure kugukosha urakaramo wacu uko bize dukosha inka natwe wacu muri Canada turazifite kandi nziza zinzungu harimo inzungu harimo nizacu zakare zanyu zakare muri Canada zimeze gite mutari mwababazungu zakare abantu za abazungu batari bava iriya haruguru muri Europe Afrika bagikora ubukoloni muri Canada muri Europe iyo ngiyo twasanze inka zi Canada zihari nazo turazifite ariko n'izi nzungu turazifite Kuna rinzi siko nawe uri umuzungu. Nanje ndi umwuzukuru w'abazungu. Rinzi ngo ni babirabura bavuye muri Afurika. Twavuye muri Afurika ariko tujibu mu bazungu iriya muri Canada natwe tuba abazungu. Babirabura. Babirabura uvuze neza. Uribuka neza. Na Obama ategetse igihugu cyacu cya Amerika kumara igihe kirekire kandi avuka ahangaha muri Kenya. Nibyo. Mwe muri Afurika se muvuka he? Muri Afurika tuvuka harahirya. Harahirya muri ntuza muri ahangaho muri mu Gihuranda muri Rwanda. Mu Gihuranda mu Rwanda nzuvuka kagira imana we. None butwa Richard Karame wacu dukosha umunane wonsundi urakarama kandi zazindi bavuze zitari nzungu wacu ntago tukizorora twahinduyeho ni kazi nzungu nzungu turazifite zonsa inyana z'inzungu turazifite murazifite turazifite pe None wifuza ko tuja kuzohereza abasore banje bakaja kuzireba nukuri ndabyifuza turazifite kandi icyo nenda kubwira gikuru cyane zimeze neza zose twasabye na veterinary officer arazisuzuma twaziragiye hariya hirya kandi umaze iminsi azireberera neza
uyu nawe ni veterinary officer afite kaminuza mu gukuka amase no kuhira inka ntagazi kuzivura byose arabifite byose arabifite ariko ibyo njewe kuvuga nibyo mumenyere yanga none ubuzaba ziri hafi izacu sare ziraho bugufi hari ya bugufi ni aho bugufi aho ngaho ugeze kuri ntuza iyi hoteli yitwa Travelers urukuja nkiyo ngiyo mu gitware iyo ngiyo none rekanze mbaze mutware ndungutse nabafite urwuro aho hafi urakarama kamubaze niba zibonyeho kandi byinkarabizi ndungutse murakoze uwo musaza nabonye ducaho tuzi turi na zahari ya hirya urwuriro abangikanye urakarama ariko ntago zirahamba vuzacu ariko ntago namenye ngo niza ngo nizi nizo twazanye no wakagira imana we twabonye zibangikanye nizacu ariko ni byiza ko mutwereka izarizo kuko zari zibangikanye ntago tuzi inkazanyo ngo nizi nabashumba bamenyanye abaye bamenyanye ni byiza ariko ni na byiza ko wavuze ko ufite ba veterinaire ngo yo hano yaje kubisobanura yari byiza tukajya mu rwuri tukareba tugashima tukaza kubwira muzehe ko izo nka umunane wonsundi yuko ari nziza nahaguruke ariko abasaza muzehe indyana muzehe Alphonse uri musaza yavuze ko ndyana dahemuka kandi cyo nibagire yo bazirebe aba bazi nka kweri baramenye nziza wagiye nabo wajanye nabo ari ugeragerageza yaragerageza nuko umuntu nawe amaguru yarayo kwinginga uri umushumba kandi ukagenda gitware tebuka kware ndyame iwanyu muri Canada mwaba muturusha iki ndabona hano mufite ibintu byinshi kandi biboneye ndi kubaza ibyo muturusha iwanyu muri Canada iwa ni byiwacu nta kibazo turabizi icyo ndabonye ni computer computer niyo ndabonye na ibindi birahari computer nizo muturusha iwanyu turazifite nyinshi Nawe ikibazanze ino tubarusha ni iki byose ko nabisanze nibyo ko tudafite muri Canada nk'ibiki abantu beza nasanze n'ibindi bintu byinshi byo kurya ibigori za avocado minanasi imiyembe byo kurya biryoshye bitetswe neza biri fresh biri fresh nibyo navugaga bakoze ariko natwe ibyo kurya byiza turabifite ariko na hano nabisanze byiza kandi nabantu turabafite ni beza ariko none nasanze bafite urugwiro rwinshi cyo nako kunywa baguhe ka kabiri itinzi ngo Canada niba yo nango akarika ako ni gashi wacu kabiri iti ako ni gashi wacu nakariga Nyanigash wanyu niba katabaye n'ugo tomere muramungiriye neza kubanze inka zawe bazishidikanyije nabona bakererewe ntibikabe kandi nabizi abashumba babasigi baba banyamwete cyane bare ndyanase karamenya kugira imana wirukaga mu Rwanda nzo buryare narimaze gihe muri Canada
ariko ubwo naje inahangaha ndibuze gukangayo nsurebe n'abacu basigaye urumaze nk'imyaka ingahe utagera inahangaha n'igihe kirekire imyaka cumi ndaho yarigeze iyo ngiyo ariko nari igihe cyari kigiye none uracibuka inzira igera yose inzira ndayibuka rwose ni ukunyura he ni ukunyura kuri bunagana ku mupaka utaragera aho ngaho kuri ku mupaka ngabo b'abasore baraje imana irakarama umusaza aje ari guseka ndi kureba bintu biraboneye cyane muzee wakoze cyane kudutuma tuvuye mu rwuri dusanze inka zabo zibangikanye n'izacu kandi koko ziranavuwe zisa neza ziranarisha n'umunani wonse undi ni inka nziza rwose turazishima rero kubw'icyo ngicyo reka nze nzivugire reka rusengo basingiza mu ntwari nsingiza urugamba n'indi ngabo ushinda murasa yese nge ntaski rwamaze ati nkuko kwisana abandi twari beranga ndumuga ndumwe na mwaga n'ubwe mura bugabo nawe na gatindi mudandi kandi kandi ati ko ronka turi muheto niba ntarakasha bazaza bigira igina sabigira amana basanze ni buryo imbere ndi banyita gashotanyi ka mwaga ndi n'impfizi yabagambira guma nkazi rabone turashimye murakoze murakagira inka n'abana mwakoze cyane wandi umuhungu ndi umuzira guhunga nindatwe itagira amakemwa imitima yo gutinya nayo igize terereyo uwari udashakasha kushema umuheto wanje n'isuri n'inzira gufumba umushina murashe amajaheto guturanura amaraso amajaruguru batazagira ngo nimanga umfashe ndinyemera bakenzi ni rwa gitinywa uyu musore uba udatinya aho abandi barabatangujije amaso mu nguni zego mu ndebereho bagiye kundeba bagihagara uguharamba inzovu rwema rw'abashakamana mukubise igitugu gitondo gitungura inka senda ahangaho ni kumwe n'abavandimwe iwacu ni rurangara uzahagera uhanywane uzahagera uharare uzagaruka uzahanywane umugabo utanywane akaba ari imbwa y'igisambo abakoze bavandimwe mu Uganda hose hose na Holland murakoze murakoze abasaza data bakubwiye ko bagiye kubavuye kureba inka kandi bazibonye bazishimye ni nziza nanjye ndashaka kubishumangira ko inka ari nziza kandi ubonye ko baje barushye nk'uko babikubwiye basanze zibangikanye ariko kubera ko namaze kumenya inka zavuye muri Canada zaje mu zacu nje nafashe umwanzuro wo kugira ngo nzivange maze kuzivanga n'izacu twasize amazina njewe ucanje ni ukugira ngo mbabwire amazina twazise kugira ngo mutazadisitiranye na za zindi zare zisanzwe ariko nanjye mbere y'uko mbabwira amazina y'izo nka ndashaka kugira ngo mbibwire kugira ngo mutazanyitiranye n'inka turagera kuko iwacu inka z'iwacu zimenywa na ba nyirazo naho abatushwa ntibakwiye kuzisobanura dore nje murebo ahandi ngarama ndi mwene Safari Safari wa Munyarugerero Munyarugerero bya birusha birusha bya bihemu turabagambira babasigi ngo ndaje ndi umwana w'umusigi ndi umuzira guhunga nanze guhunga iwacu hatewe narabateye ndabatikura nagiye kumurinda insango umuzungu ariko ga mwaka umurundi mwambika ikirendengero ubanda abana banigeze mu mucamo ncamura ingabo zanjye nagiye ku rusenge ibitugu ndabitigita imyami nayisokeranye abatwari kumwe n'abacaha banyitugahungu caradamaraye na kanagiye agakararamba agakambwe kari kanga ndihumura data wavukana baravurana ntibavushanye barasangira bagasabana ntibarasana baraturana ntibatungana barahahirana ntibahendana buri umwe yishime utari warya bamuhe twishime tunezerwe
ngagacumu kanje nakurutete nagate yotunga nakarati wakana ngatsinagiza amaboko yombi nagiye kumurinda insanga umuzungu ariko gamwa kumurundi mwambika ikirere nyero wenda banda banegeze umucamo ncamuri ngabo zanje ko nageze muri mujejuru njajuru ko nageze ururinda basatira maze rucinya yihaye kuducamo mucinyi cumuri mucikiramo maze ndamwirenza maze kwicanyira ngo rumwamarangorora nicanyira avuga umwamaramvuga ndarengarenga ko nageze wacu niyeretswe n'abagawe impuru n'abagore biyeretswa abagabo ngo ndi inkubita idatinya ndi inyambo sinkenga ico mutinya nge ndi umuhungu ndi umuzira guhunga nagiye Burundi bansanganiza ibijumba ndarahira nti wacu dusomera amata ntidukoresha ibijumba ndakomeza ngeze Kigali barangaragira ndaje ngeze mu cyane kanasanze bakinze umupaka maze nkubita urupanga padre ansanganiza umugati ndi humara rusaki nzakurya iwacu hatashe ubukwe ndikomereza ngeze kabare baramparana ndaje ngeze kampara bakora uko ndaguruka n'indege ngeze kinca sabampa icyicaro ndavuga ntari ku Afrika uraboneye rwose Inkazi wacu ni imisengo hari bibamba hari mikarisendeze bisabo twazijanye kuziragera tuti humura sha ugwira gwira hase numusenyi hejuru numusemburo ngizo nkazi wacu mwana wa mama urazaziragire mu gitondo bw'igitondo buzitera gutumba ariko bwo mugoroba bukazitera guhaga Abakobwa babagambira batuje abana gutereka ibisabo maze bakazamenya kunogera ibisabo bakamenya gutozora amavuta bakayashira ukwaba bagabo bakabagaburira ikivuguto Abashuma babagaburira inshushu ya nimugoroba maze abashitsi bakazabagaburira amacunda kuko ntiwacundiza utaragiye mwakarama mwizi wacu zisendeza ibisabo Murarebere kubana bicaye aho ngaho amata matembe totura bareba banywa amata barabyibushe kandi bamerewe neza wakagira inkawe murakarama Mbarusha kwivuga mukandusha kwimana amashimwa karama mwe ayiwe Murakoze Murakoze Niba hari n'igisho ryababari ryabarebye nabi ntimuzarinogoremo ntiyariza bo muri bo Ariko namwe mwakabije buriya mukiza mwanyuze mucanze dutekereza ko mushobora kwamwa n'uduciriye shusha nico cece catubabaje Ese mwahagurutse mugasubira inyuma tukabereka ahantu abakwe baca hariya mwaciye kuhacwa n'abajura n'abandi babaje mu rugo batemerewe Kari cyo cana tunye bari bagiye kubatangira bakababuza kwinjira mu rugo DJ wabahaye umuziki bagasubirayo tukabereka ahantu banyura kugira ngo nibagaruka noneho Tuzabereka ahantu hacabakwe. Umwe muri basaza basimwe aze yakire baramube. Basaza basimwe mwigire hino kandi mugire bwangu. DJ DJ Krcha Travis and the company limited please come back Mutware Njana Travis and the rest can sit the rest can resume their seats these two will perform it for me come Oh, you don't understand my accent, man. Okay. I gonna change the accent, so I don't understand. Okay. DJ is going to put music for us, and you dance with me. Gasana Lane. Gasana, and your team. DJ. We're gonna dance, man. Okay. Yes. Let's do it. Yes. DJ DJ give us transport